Ngiye kugenda rero mu murima wanjye w'igikoni kugira ngo, aha, umurima wanjye w'igikoni. Turi mu gihe kibi. Murabona ukuntu igihe kimeze nabi. Tugeze mu gihe bita ngo ni umuhindo, umuhindo w'iwacu. Rero ibintu byose biruma, ariko reka ndebe mu karima kanjye k'igikoni hano, ndebe ibirungo mfite. Mfite hano céleri, ya, mfite tea. Hano hari ikirungo cyiza ntabura kureba. Ikirungo cyiza cyane, mujye mwibuka guhinga umurima w'igikoni. Dore ngiki rwose, urakibona, aka ni akarungo. Karahumura, gatuma inyama ihumura nyine, umuntu yayirya akajya mwa, uburyohe bwose buba burimo. Na céleri nayo ntabwo tugomba kuyibagirwa. Céleri nayo ni ikirungo kitagomba kwibagirana. Biba byiza rero iyo uyiranduye gutya, ukajyana aka gatsinsi kayo, umuntu aragahata akagashyira mu nyama, mwa, umuntu ikanurira. Uha, dodo zanjye nazo zakuze, gusarura nkabika umurama. Aha turi rero ni i Burayi, niko tubaho muri ubu buzima. Ndi kwigisha ikintu kivuga ngo roho nziza itura mu mubiri muzima. Rya neza, ugubwe neza. Ubu rero ibi birungo byanjye mfite hano, hari, mfite céleri, mfite thymian ariyo bita tea iwacu, nkagira n'iki kirungo gihumuza. Ni ikirungo kiryoshya inyama cyane. Ya, reka ngende njya mu gikoni kubitegura, reka ngende njya mu gikoni kubitegura. Ahasigaye abana banjye, umudamu wanjye, uyu munsi bararya neza amafunguro ya nimugoroba. Ntucikwe, kurikira urebe ukuntu mbitegura.